Urambera mubi. Urandabundana mukanukana cyawe mani. None ngo ngiye ku musigiti kureba ara. Ubuse ara ari bumbabarire koko? Matirida, Matirida, umara ariyo. Yaba yatabaye ibyo ntabwo bindeba, ngenda rimbanyije nigiye ku musigiti. Ariko ubundi nkubaza, mwibajye ko nakitwa Matilda nsigaye nitwa Samia Suruhani hasi. Ako se ubundi madako numva uramukanya umusha, ubwo arari bukumve? Wahura n'iki wa muntu we? Nanjye ntabwo mbizi niba arari bunyumve, kuko ibyo ndamukiyemo ntabwo ari shyashya. Njye ndumva utajyaho kuko arayikundira abantu bameze neza. Ahubwo se waretse ukaza tukajya kwipangira akadiri? Sha, nta deal napanga nawe, arandamwiza ari bumbabarire. None se tsikizo ntabwo wayitambaza ko irimo ibice? Eh, kamwe batumura bakajya muri furisa nta nyiragatari banyoye. Yego, wabimenye man, ni kamwe batumuraho imisibiri yonyine ugahita ujya mu ijuru ukiri mu isi. Ugafite aho se ngo nkureho imisibiri mbone kugatambaza? Nakabura se nkaba ngiye kuguha akazi k'iki? Ahubwo ngwino nkwereke ukuntu, ngwino ahubwo nkwereke ukuntu tubigenza, ngwino ahubwo nkwereke ukuntu tubikora man. Let's go. Umva nase man, utu tuntu ujya kuma ntabwo twanyica. Ntacyo bigutwara, wanasinya ufite n'izina ry'ibirara, Samiya Suruhani Hatani. None se ko nkubise wowe? Ninde se akubwiye ko wavuga izina ryanjye gutya? Nitwa Samia Suruhani Hasani. Ahubwo meza kuri kuri nkuru imisenge ibintu numva ko biri. Ahubwo nyine kangwa ariko ukurure gake kugira ngo utaza kubura uko ukura ukurure. You think say they wise? Continue. Akiramaze kukarurinda, ariko ukurureho imisibiri yonyine kugira ngo utaza kwica akazi. Run. Nawe kiriroringiye none cyakiri kajya kurwicuruza n'ubundi cyane kuzarumva.